Tariki ya munani z'ukwezi kwa gatanu umwaka wa 2025 Kiliziya Gatolika ku isi yabonye umushumba mushya. Umushumba nta wundi akaba yitwa Papa Leo wa 14 ariko amazina ye bwite akaba yitwa Robert Francisco Proveste. Akaba ari umupapa ukomoka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ese Trump yaba yagize uruhare mu itorwa rya papa? Politiki ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri Vatican. Rero ndagira ngo nguhe ikaze kuri YouTube channel yacu. YouTube channel yacu ikaba yitwa Munai TV. Aho tujye kuganira kuri iyi nkuru cyangwa se kuri ibintu bigenda byishe inyuma y'itorwa rya papa mushya. Tujye kurebera hamwe uruhare rwa Amerika cyangwa se ibivugwa kuri Trump ko yagize uruhare mu itorwa ry'uyu mupapa mushya ukomoka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuri tariki rero ya 8 Gicurasi umwaka wa 2025 Kiliziya Gatolika yatoye papa mushya akaba yitwa Robert Francisco Proveste, wahawe izina rya Papa Leo wa 14. Niwe mupapa wa mbere ukomoka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibintu rero byakomeje kugenda bitangaza akaba ari nyuma y'uko hagaragaye ifoto ya Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yambaye imyambaro y'abakiriya b'abakuru ba Kiliziya Gatolika, yambitse imyambaro ya papa. Ibi ngibi rero bikomeje kugenda bivugwa nk'imbarutso y'ibihe bishya muri mubano wa politike, imyemerere n'ubutabera cyangwa se n'ubutumwa bwa Leta ya Vatican ndetse n'ubufatanye na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi nibyo tujye kurambura mu iyi video turebera hamwe ese akantu ku kandi. Mwifuriza kugira ibihe byiza, mugire impagarike n'ubugingo, tunifuriza abakirisitu Gatolika ibyishimo byo kwishimira papa mushya. Mukomeze mugire ibihe byiza ndetse namwe tugiye kubana. Mwifuriza gukora subscribe, rebe niba turakora subscribe kuri YouTube channel yacu kugira ngo tubane muri iki kiganiro. Tudatinze rero, nk'uko bivugwa rero, Cardinal Robert si izina rishya muri Kiliziya Gatolika, aho yabaye umuyobozi w'ibikorwa bya Kiliziya cyangwa se iby'ivugabutumwa muri Peru, akaza no kugirwa umuyobozi wa Dicaster ishinzwe abepiskopi mu mwaka wa 2023 na Papa Francisco, aho yagizwe umuyobozi ushinzwe Dicaster y'abepiskopi cyangwa se inama itora abepiskopi ku isi, akaba yarabigizwe na Papa Francisco uherutse kwitaba Imana mu mwaka wa 2023. Izi nshingano yamuhaye byamuhaye ijambo rikomeye, aho yari afite uruhare rukomeye mu kugena abepiskopi b'isi cyangwa se abamusenyeri bagize isi hose, aho yafatwa nka minisitiri wa mbere cyangwa se uyu mwanya ufatwa nka minisitiri w'imbere muri Leta ya Vatican cyangwa se muri Kiliziya Gatolika. Ingi ifatwa nk'aho yaba ari nka minisitiri w'intebe. Uyu mwanya nicyo uwo bahanga bagenda bavuga ko ushobora kuba usobanuye. Ibi ngibi rero bikaba byaragiye bimuzamurira cyangwa se bimwongerera gukomera kwe muri Leta ya Vatican. Kubera ubunararibonye bwe rero n'ubugwaneza bwe mu miyoborere ndetse mu migenzereze ye ya buri munsi, bamwe baramushyigikiye ariko hari n'abavuga ko inkunga y'abakaridinali b'abanyamerika ndetse na Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump nabo bamufashije kuba ageze kuri uyu mwanya wo kuba papa. Ubwo dukomye urutyo rero, reka dukome n'ingasiri dute twikuta tujye ku ngingo ya kabiri, ku mubano wa Trump ndetse na Kiliziya Gatolika. Uyu nguyu akaba ari umubano udashidikanywaho wa Perezida Donald Trump ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Kiliziya Gatolika, aho bikomeje kugenda bigirana umubano udasanzwe cyane ko na papa nyuma y'uko cyangwa se mbere gato y'uko yitaba Imana akaba yari yaramaze guhura cyangwa se yarasuwe na Vice Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika wari wagiye kumusura. Nyuma yaho gato akaza kwitaba Imana. Ese uyu ni umubano ukomeye, ugenda avuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifite umubano udasanzwe ndetse na Leta ya Vatican cyangwa se Kiliziya Gatolika ku isi. Donald Trump rero yakunze kwifashisha imyemerere umuvugizi bwe. Nubwo Donald Trump atari umukristo usanzwe cyangwa se w'imbere mu bakristo ba Kiliziya Gatolika, yakunze kwereka abakristo Gatolika ko abashyigikiye, cyane cyane mu gihe agendaga agaragaza ko ashyigikiye umuco wo kuba batakuramo inda, cyane ko Kiliziya Gatolika itemera ikurwamo ry'inda, barwanya ikurwamo ry'inda ndetse bashigira ko bashyigikiye umuryango ushingiye ku mugabo n'umugore. Ibi ngibi bivuze ko ari uguca abatinganyi. Ibi ngibi rero Donald Trump nawe yagiye agaragaza ko yereka abakristo Gatolika ko abishyigikiye. Gusa hari amakuru avuga yuko Donald Trump yaba yarahuye n'abakaridinali bamwe bo muri Amerika nyuma y'uko mbere y'inama ya conclave, ndetse hakaba harabayeho na lobbying spirituel ya Amerika ishaka ko habaho impinduka zihuza n'inyungu za Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuba rero uyu nguyu kuba Proveste cyangwa se uyu nguyu Papa Leo wa 14 yaratowe ku munsi wa kabiri nyuma y'amatora ane. Ibi ni ibintu bidasanzwe, aho bagenda bavuga ko hari ubwumvikane karemano cyangwa se ubwumvikane bushobora kuba bwarabayeho mbere y'uko conclave iba, cyane cyane by'umwihariko bavuga ko hari abakaridinali b'abanyamerika ndetse n'abaturuka ku mugabane wa Amerika bashobora kuba barahuye na Donald Trump kugira ngo habaho ubwumvikane bwo kuba bazamura cyangwa se bashyira Amerika imbere, kugira ngo intego za Amerika zikomeze kugenda zicengera mu batuye isi, aho bakomeje kugenda bifashisha Kiliziya Gatolika. Ibi ngibi rero akaba ari ibimenyetso bigaragaza ko haba hari ukuboko cyangwa se
Politiki ya Amerika muri Vatikani rero ubu ni uburyo bushya, ni kenshi Amerika yagiye igaragaza mu kugira uruhare mu miyoborere y'isi biciye mu kugira ubukungu, intwaro ndetse n'imibanire mpuzamahanga, ariko Kiliziya Gatolika nayo ni urwego rukomeye mu bunararibonye bw'isi, rukaba ari urwego rufite hafi miliyari imwe n'ibice bitatu by'abatuye isi cyangwa se by'abayoboke. Iyi ngiyi rero akaba ari abantu benshi cyane. Gushyigikira papa rero w'umunyamerika ni Amerika ishobora kugira ni impamvu ishobora kuba ituma Amerika yagera ku mitima y'imyemerere y'abatuye isi benshi. Abakomeye muri butegetsi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se abakomeye hafi ya Trump bavuga ko iki ngiki ari ikimenyetso cy'uko Imana yaba yarahaye umugisha gahunda ya Amerika, naho abaharanira ko Kiliziya idakwiye kubogamira kuri politiki bakavuga ko ibi ngibi bishobora guca intege kwishyura ukwizana kwa Vatikani. Ibi ngibi rero ni ibintu bikomeje kugenda biteza impaka zitandukanye. Ibi ngibi bikomeje kugenda bituma abantu benshi bibaza, ese ibi ngibi bifite ireherezo kuba hatoye papa wa Amerika w'umunyamerika, kuba Donald Trump mu minsi yashize haragaragaye ifoto yiwe yigize cyangwa se yambitse imyambaro ya papa. Ibi ngibi bikomeje kugenda bitera urujijo abateye isi. Ibi ngibi rero bikomeje kugenda bituma abantu benshi bajujura bavuga ngo ese papa mushya Amerika, politiki ya Amerika igiye kongera yigarura isi nyuma y'uko babinyujije mu ntwaro nk'uko twabibonaga mu mibonano mpuzamahanga, ndetse barashaka no kwigarurira isi babinyujije mu iyobokamana. Bakavuga ati Amerika rero ikomeje kugira ya ntego yayo cyangwa se bya propaganda yayo yitwa America First, aho bakomeje kugenda bagerageza buryo ki Amerika yaba iya mbere cyangwa se yakomeza kuba igihangange ku isi hose. Ibi ngibi rero akaba ari ibintu bigenda bitangaza abatuye isi, ari nabyo natwe tugenda turebera hamwe, ese ni gute Amerika cyangwa se ni uruhe ruhare rwaba ruri mu kuba papa mushya yaba yabaye umunyamerika. Ni nibyo tugenda dusesengura akantu ku kandi. Reka dukomeze rero tugenda turebera hamwe, ese koko Donald Trump yaba afite uruhare mu itorwa rya papa mushya. Nta bimenyetso bifatika bigaragaza ko Donald Trump cyangwa se guverinoma ya Amerika yivanze mu matora, ariko mu by'ukuri tugerageje kureba nka perezida wahoze ayobora igihugu gifite ijambo rikomeye ku isi, ubwo turavuga Donald Trump, ashobora kugira uruhare mu guhindura icyerekezo cy'imyumvire. Nk'uko twabonye ko Donald Trump yaba yaragiranye inama n'abakaridinari baturuka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'abandi baturuka ku mugabane wa Amerika, ndetse biravuga ko n'abandi bo ku mugabane w'Uburayi nabo baba baragiye bavugana na Trump, cyane ko Trump nawe ni umuntu uvuga rikijyana ku isi hose, cyane ko n'abariya nabo baba bakeneye icyo twakwita nka power cyangwa se imbaraga zidasanzwe. Ibi ngibi rero bagenda bavuga ko kuba Donald Trump ari umuyobozi ukomeye ku isi cyangwa se uyoboye igihugu gikomeye ku isi, nabyo bishobora kuba bifite impinduka cyangwa se bishobora kuba bifite uruhare mu kuba hahindurwa icyerekezo cy'imyumvire cyangwa se byabangamira itora mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Gushyigikira umukandida ubona ibintu kimwe n'abarwanashyaka be kugira ngo kugira ijambo mu itangazamakuru kwa Donald Trump ndetse no kuba ari umuyobozi ukomeye ku isi, nabyo bigenda bigira uruhare mu kuba yaba bivuga ko nawe yaba afitemo ukuboko cyangwa se Amerika yaba ifite ukuboko mu iri torwa rya papa. Gusa icyo twafata nk'umwanzuro kuri ibi ngibi byo kuba kuri iki kiganiro twari turi kugenda tuvuga ko Amerika ishobora kuba ifite ukuboko mu kuba hatorwa papa w'umunyamerika cyangwa se na Donald Trump akaba yarabyivanzemo. Gutorwa kwa papa Leo wa 14 ni amateka akomeye kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko ibizakurikira nibyo bizerekana ko niba papa watowe cyangwa se n'impinduka azakora zishingiye ku mahoro cyangwa ubuyobozi bwe ndetse n'ibindi bitandukanye azagenda akora, kugendera ku murongo wa politiki ya Kiliziya Gatolika cyangwa se akaba yabivanga, kugendera ku murongo wa Kiliziya Gatolika akaba yabivanga no kugendera ku murongo wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba yavanga politiki ya Amerika ndetse na Kiliziya Gatolika ndetse n'ibindi byinshi. Bavuga ko batahita bemeza yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zabigizemo uruhare, ahubwo ko bizemezwa n'imiyoborere y'umupapa, uko aho azaganisha Kiliziya ndetse n'ibyo azagenda abyishingiraho binyuze muri politiki ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'imiyoborere ya Kiliziya. Ibi ngibi akaba aribyo bizagena cyangwa se bizemeza neza koko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifitemo uruhare mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Gusa nta bihamya bifatika by'uko Donald Trump yaba yaragizemo uruhare ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, usibye ko uyu nguyu papa yaba ari umunyamerika, nta bindi bimenyetso bihari
byemeza ko yaba leta zunze ubumwe zaba zifitemo uruhare. Nibyo rero natwe tugenda tubagezaho ubusesenguzi bwimbitse. Reka ngushimire rero twabanye muri iki kiganiro, nkwifuriza kugira ibihe byiza ndetse no komeza kunogerwa na ibiganiro binyura kuri YouTube channel yacu Munani TV. Nkwifuriza gukora subscribe, niba utarakora subscribe kora subscribe kuri YouTube channel yacu kugira ngo tujye tubana mu biganiro bitandukanye, tugezeho ibiganiro bya politiki, ubukungu ndetse n'ibindi byagufasha kwiteza imbere binyuze mu biganiro tugenda tunyuzaho bya buri munsi. Ngira nkwifurize rero gukomeza kugira ibihe byiza, tunifuriza ishya n'ihirwe papa mushya watowe, Imana ibarinde.